Zamuri biganza bari hano Nyarugenge twongere turamukanye mu izina rya Yesu Kristo Yesu ashimwe cyane. Dusuhuje n'abadukurikiye mu buryo bw'iyakure namwe Imana ibaho umugisha kuba mwatanze umwanya wanyu kugira ngo muri uyu mwanya tuganire ijambo ry'Imana. Mfite ubutumwa bwiza bumaze iminsi mfite nabo nabuganirije ariko ndagira ngo namwe tubusangire muri uyu mwanya. Shaka kukubwira ko Imana ikigufitiye andi mahirwe. Haleluya. Imana iracyagufitiye andi mahirwe. Turasoma ijambo ryayo mu gitabo cyo kuva ibice 34. Dusome duhereye ku murongo wa mbere turibuze kwifashisha n'indi mirongo ariko muri aka kanya reka tube dusomye mu gitabo cyo kuva muri Bibiliya zimwe bayita iyi mu kamisiri cyangwa se kuvayo biterwa na bibiliya abantu bafite ni Exode bice 34 murongo wa mbere turasoma tugere ku murongo wa 8 dusimbuke dusome n'uwa 28 kadusome iri jambo. Uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Ejo mu gitondo uzabe witeguye uzamuke umusozi wa Sinayi mu gitondo umpagararire imbere ku mutwe wawo. Ntihazagira uwo muzamukana, ntihazaboneke umuntu kuri uwo musozi wose, imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Mose abaza ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere azinduka kare mu gitondo azamuka umusozi wa Sinayi uko Uwiteka yamutegetse afashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanukira muri cya gicu ahagarara nayo nawe yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati Uwiteka Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi igumanira abantu imbabazi ikageza kubise kubuzukuruza babo bibihe igihumbi ibababarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa ihora abana gukiranirwa kwa basi ikageza kubuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Mose yihuta gucuri ku mutwe yunamye yikubita hasi. Reka dusimbuke dusome umurongo wa 28 uwo murongo uravuga ngo amara nayo n'Uwiteka iminsi 40 n'amajoro 40 atarya umutsima atanywa amazi. Uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano niyo y'amategeko ko ari 10. Munyemerere dusome no mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko turasoma ibice 16 murongo wa 7. Mariko ibice 16 murongo wa 7 tuhasome hanyuma tuganire kuri aya magambo nandi tuza kugenda twifashisha. Mariko ibice 16 murongo wa 7 aravuga ngo nimugende mubwira abigishwa be na Petero muti arababanziriza kujya Galilaya iyo niho muzamubonera nkuko yababwiye. Imana ishimwe. Haleluya. Nimugende mubwira abigishwa be na Petero mutarababanziriza kujya Galilaya iyo niho muzamubonera nkuko yababwiye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abamenyereye Nyarugenge nabaje ari ubwa mbere Yesu nashimwe. Nejejwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana ryiyongera ku yandi mwumvise no ku cyumweru gishize twumvise andi. Imana yacu itugirire neza. Twaganiriwe ku ijambo rivuga ngo kugira undi mutima se murabyibuka cyumweru gishize ngira ngo ni ryo jambo twaganire cyangwa ni cya kibanjirije birashoboka. Ndagira ngo nkuko nari mbivuze nkubwire ko ubutumwa muri mfite muri uyu mwanya ari ubukubwira ko Imana ikigufitiye andi mahirwe.
aho dusomye mu gitabo cyo kuva haratubwiye ngo uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate bibiri by'amabuye bisa na bya bindi bya mbere wamennye Mose ngo bya mbere yari yarabimennye bya mbere Mose yarabimennye kandi byo yamennye siwe wari wabibaje yari yabihawe Imana yamubwiye ngo uzamuke umusozi wa Sinayi unsange aho ndi uwo musozi ntagira amatungo urishaho ndetse ushyireho n'urugabano aho abantu batagomba kurenga hanyuma uze tuganire ni ikiganiro kirekire gihera mu bice 19 by'iki gitabo cyo kuva kikaza kikagera mu bice 31 ni ikiganiro kirekire umukozi w'Imana yagiranye n'Imana nkuko nawe ufite ibyo waganiriye n'Imana umuntu bantu basenga bajya bagirana ibihe n'Imana ajyayo rero uwiteka aganira nawe amuhera y'amategeko baganira byinshi amubwira uko azaza akayobora ubwoko bw'Imana bahaganiriye ibintu byinshi usomye nagerageje kuhasoma sanga harimo ibintu byinshi cyane harimo amategeko arenze ya yandi 10 kuko harimo n'amategeko y'imibandire y'abantu n'abandi yagombaga kugenga uwo muryango w'Imana muri buriya butayu ariko ayo mategeko nubwo yari menshi uwiteka atoranya 10 ayamwandikira ku bisate by'amabuye arabimuha aramubwira ati Mose umanuke ujye kureba buriya bwoko aya mategeko nkuhayo yabasomere hanyuma azagufasha kubayobora Imana ishimwe cyane haleluya y'umuntu ari hamwe n'Imana Imana iganira nawe Imana imuha ibimureba ariko ishobora no kumuha n'ibimureba we nabandi icyo gihe Mose Imana yamuhaye amategeko yo kumufasha kuyobora bari abantu muri rwa rugendo bari bafite kwana bayi n'urugendo rurerure muri abasomyi ba Bibiliya ibyo ni inkuru ntashaka kuza gutindaho kandi avayo atazanya amategeko gusa ahubwo ngo yajyaga ava kuri uwo musozi ngo akayangana mu maso asa neza afite ubwiza bw'Imana haleluya y'umuntu avuye yo nyine aza ari ukwasa aza asa neza aza merewe neza aza afite amakuru yizewe amakuru yamufasha agafasha n'abandi mu rugendo harabaheruka yari kubundi ntimuzabura ibiganza ariko ndimo kubakumbuza kujyayo aho ngaho nyine Imana ivuga ngo uzamuke uze duhure Yesu ashimwe cyane biravuna ariko kujyayo ni sawa biraryoha haba amakuru meza yizewe amakuru aruta ndi yose muririmbyi yafashijwe na yaravuga ngo nkunda kumva ayo makuru duhereze Yesu icyubahiro haleluya yaravuze ngo nkunda kumva makuru yo mu murwa ayo makuru nkunda kuyumva iyo umuntu agize amahirwe akayumva Yesu ashimwe ayo makuru ni meza cyane yaravuze ngo nkunda kumva ayo makuru niyo mpamvu yo Mose bamubwiraga bati zamuka uze twongere tuganire yarazamukaga Dawidi we baramubwiye bati tujye mu nzu y'Imana arabyandika aravuga ngo naranezerewe Yesu ashimwe bombwiye ngo bajye mu nzu y'Imana aza no kubivuga atanga ubuhamya aravuga ngo nanahitamo guhagarara n'inyuma hari akwihema inyuma ku muryango ariko nkajya nkurura makuru y'ibiri mu kuvugirwa imbere mu ihema nubwo naba mpagaze inyuma hari ariko mfite ayo makuru ibirimo kuhaganirirwa mbyumva Dawidi yaravuze ngo ibyo nafashwe Yesu ashimwe cyane twikujya tuza mu nzu y'Imana tunezerewe twishimye ajyayo rero muri icyo kiganiro baraganira witeka mubwira ibyo yamubwiraga yamubwiye ibintu byiza byinshi bitureba narasomye ndatangara hari naho usanga yaramubwiye ati kandi umbwirira abantu nusubirayo ngo ntihakagiruza mu nzu yanjye ubusa bazabisoma birimo harimo iby'imibandire harimo ibyo gushyingirwa harimo ibyo kugurizanya harimo ibijyanye na ekonomi harimo ibijyanye na sosiyoloji harimo ibintu byinshi kuko Imana idufitiye amakuru meza yadufasha no mu mibereho isanzwe Mose rero avuye kuri uwo musozi bibiri irakomeza ikaduha amakuru ngo uwiteka aramubwira atari ko reka nkubwire ibyabaye pfiriya mu gihe twaganiraga
Burya nubwo niyo twagiyeyo ntabwo ubuzima mu isi buba bwahagaze. Ubuzima mu Bisirayeli hasi bwari bwakomeje, ariko ngo Mose yaratinze yatindanye n'Imana, abo yasize ngo bamusigarireho ngo abantu barabananira. Abantu tujya tunanirana kandi bibaho. Abantu se ntimubazi nitwizi ngo bananira Aroni wari wabasigaranye. Bantu bamunaniye ngo baranamubwira bati rero dufite ibitekerezo. Burya n'abananiranye bafite ibitekerezo byabo nyine by'abananiranye. Baramubwira bati dufite igitekerezo twaguha. Mose wa muntu w'Imana twamubuze, iyo yagiye yaratubwiye ariko yaratinze. Turabaho tudasenga, aho twabaga ko twabonaga basenga gutya. Ngo bamuproposa rero, bamusaba, bamugira inama bati uraturemera Imana isa n'izo twabonaga mu Egiputa. Hanyuma ngo bamurusha ijwi arabibemerera, arabikora. Mose ari ku musozi, ariko Imana iramubwira iti ihute, ihuta nayo mategeko bayobye. Genda ubambwirire ko ari njye Mana yo gusengwa yonyine, ntabangikanywa n'ibindi yari yabimwandikiye. Ihute, ihute. Mose ngo araza, ngo agiye kuhagera yumva ngo urusaku ngo rumeze nk'abari mu ntambara. Hanyuma araza uko abegera ngo asanga abantu babaye abantu nyine, abantu bajya baba abantu. Mose biramunanira kwihangana. Ya mabuye y'abandi, mabuye yande y'abandi abarayamene. Kwa yamenye se arabayoboresha iki? Ngo barayamenye. Ndashaka kubwira abanyamasengesho ko umuntu ashobora kuva mu masengesho y'iminsi ntavuze umubare, ariko ataba amaso iby'abandi akabimena. Abantu bajya babimena bavuye mu masengesho, bikameneka, bikamere kugasitara ku isorori wakundaga bamennye, bikamere kugasitara kuri televiziyo rusanze ba telekomande bayimennye, bikameneka. Hari ibintu byinshi bishobora kumena, bishobora gutuma uvuyeyo amena ibyo Uwiteka yari yamuhaye. Yarabimennye, kuko kuva mu masengesho ntabwo bivuze ngo wabaye uw'ijuru byarangiye. Muzi ko Yesu yashoje amasengesho y'iminsi 40 n'amajoro 40 naratangaye. Ngo akiyavamo haje Satani. Mwaramutse. Abandi badukurikiye ari ku manywa namwe turabasuhuje tugira tuti mwiriwe. Niba Yesu yaravuye mu masengesho hakahita haza Satani, niyo yahisiza ngiza kumuganiriza. Abamarayika baje nyuma, ariko amaze kuyitsindisha ijambo. Ugira ngo Satani yahangaye Yesu yavuyemo, ni wowe yatinya ngo urayikangisha kuvuye mu yingahe? Nta mubare wayo navuze. Amabuye arayamena, ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi n'urukundo, aho twasomye ngo irongera imutuma iramubwira iti Mose hari ibintu byanjye wamennye. Iramubwira iti warabimennye, hari ibintu byanjye wamennye kandi nene nabiguhereye kugira ngo bigire umumaro, ariko kuko nkigukunda ungira uzamuke umusozi. Tuyihereze icyubahiro. Haleluya. Nawe byaramenetse, ariko umva itangazo ry'uyu munsi, ni amahirwe ya kabiri. Ongera uzamuke umusozi. Iramubwira iti zamuka umusozi Mose. Ko twasomye ko havuga, ariko imubwira ko yabimennye. Niyo yabimubwiye, yaramubwiye ngo Mose urabazi ibisate bibiri by'amabuye bisa na bya bindi bya mbere wamennye. Attention, bakozi b'Imana, ndashaka kubabwira ko niba Imana igushyize mu biganza ibintu byayo, be careful, itonde, igengesere. Nasanze muri iri torero baririmba ngo genda witonze utwaye amabanga y'Imana. Ntabwo nkibumva iyo ndirimbo, ariko nigeze kuyumva ngo genda witonze utwaye amabanga y'Imana. Sanze babiririmba aho nazi. Turacyasabwa kwitonda kugira ngo bitameneka.
utarabimena turamubwiye ngo niyitonde bitameneka uwo byamenetse itangazo riravuze ngo witegure ejo mu gitondo wongera uzamuke kuko araho mwahuriraga kandi urahazi haleluya bitangazo ry'Imana ariko ukuntu ari ryiza ntabwo ari ugupfa kujya kureba Imana iravuze ngo Mose witegure kuko iziko Mose azikwitegura ntitubizi se ubundi witegure nta muntu ujya kureba Imana atiteguye cyakora uwaje utiteguye nabwo ukahagera nabyo turi bubigarukeho ubwo haba hari undi mugambi Imana igufiteho nabyo ni byiza ariko ku muntu uziranye nayo ku muntu wigeze kuzamuka ku muntu wigeze gutaramana nayo ku muntu wigeze kubana nayo ku musozi ahantu mu cyumba cy'amasengesho mu rusengero mu itsinda rinini cyangwa ritoya akagira ibyago mu nzira bikameneka akagera mu bantu bantu bakamumaramo imbaraga bikameneka kugira ngo se abantu ntibazimumazemo icyo gihe bigisha amashengo bajya bavuga ngo sha ngumene ya mavuta abona aba amashengo hari igihe umuntu abavuyeyo yabizanye abifite witeka yabyanditse mu mutima birimo icyo gihe yari yabyanditse ku mabuye abiri ngo yari yanditseho imbere n'inyuma recto verso ko bibiri yivuga ukaza wabizanye neza neza ariko wagera mu bantu kuko mutajyanye ugasanga hari ukundi babaye warangara bakabikumaraho ukabimena ugasigara nyine usa naho utasenze kandi wari waragiyeyo ibyo bibaho ntabwo ari iby'icyo gihe gusa n'uyu munsi biriho uhura n'umuntu ukavuga uti uyu muntu ko yigeze asenga uyu muntu ko yigeze abana n'Imana uyu muntu ko yatindanye nayo uyu muntu ko tumuzi yabaye iki muri iyi minsi yabaye iki question mark uyu muntu w'Imana yabaye iki byaramenetse ariko uyu munsi turimo gutangariza uwo byamenekanye ngo witeka aravuze ngo ongera ubaze amabuye asa na ya yandi ongera ufate ibihe nk'ibyo wari wafashe cyagiye haleluya ongera ufate ibihe nk'ibyo wari wafashe cyagiye igihe iguha za mpano igihe kubatiza mu mwuka wera igihe kuganiriza igihe iguha ya masezerano igihe kubwira bya bindi ongera ufate ibihe nk'ibya cyagiye witegure yarambwiye ngo witegure hanyuma wongera ejo mu gitondo yarambwiye kandi hari umuririmbyi nabwo ari uwo mu gitabo dukoresha hano we yaravuze ngo nturare utabivuze noneho rero uwiteka nawe yaravuze ati witegure ejo n'ejo ejo ejo ntabwo ari ejo bundi uzongera uzamuke uyu musozi witegure ariko ndimo kubwira abantu byamenetse ngo mwitegure mwongere ejo muzamuke witeka aravuga ngo n'ukuri n'uzo uzahansanga haleluya yaravuze ngo wowe ejo uzaze uzanye ibyo bisate wabaje ariko bisa n'ibya mbere haleluya birasa n'ibya mbere ugomba kuzana ibisa n'ibya mbere ntabwo uzi uko wajyaga ujya imbere y'Imana se urongera ujyeyo kwa kundi urongera ujyeyo wihane kwa kundi wihanaga urongera ujyeyo uce bugufi kwa kundi wacaga bugufi urongera ujyeyo wibwira uti ni jyewe hanyuma iramubwira ngo uzaza nanjye nandikeho haleluya Yesu ashimwe cyane uzaza nanjye nandikeho nuko usubiyeyo yakongera ikandikaho usubiyeyo ubyemeye ugasubirayo aho waganiriye n'Imana aho wataramiraga Imana usubiyeyo iravuze ngo nakwandikaho hari ibintu byakuvuyemo yakongera ikandika muri wowe hari indirimbo wumvaga zitakimanuka ariko usubiyeyo zakongera zikaza haleluya wongeye ugasoma ijambo ry'Imana wafashwa kuko riracyafasha benshi ntabwo ryakayutse Imana yacu iracyatanga amasezerano n'uyu munsi irimo kuyatanga ariko birasaba kujyayo ukagenda witonze ukagenda witeguye kandi ukagenda wenyine yaramubwiye ngo uzaze wenyine bantu bakunze muri iki ngo haje n'abakomisiyoneri bo gusengera abantu jyayo
cyayo wowe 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 wabimenye uhitayo ngo mujye munyingingira ariko barakwingingira kukiriho wakuyingingiye rwenya abantu bamwe bavuga ngo umuntu yabwiye ndati maze uzangireyo kuri ya misozi nyine muziko hari namazina yayo inaha mu Rwanda eh undati ndajyayo ati ni ibyifuzo n'ibingashye arabyandika muri agenda nk'iyi mfita atejo ndazamuka rwose ati nzaza nkubwira uko witeka mwiye bukeye ubanza gora muhaye nitike bukeye ngo bahurira hano muri quartier Mateus hatembera tari kosha ntwari sanse kuburiyo undati nyine nzaba njyayo ariko se wowe nturebe iyi mibereho igireyo ngo uzaze uzagira uwo muzana uze nzongera nandikeho imana idusure cyane Mose arazamuka reka mbabwire bwoko bw'imana kumva ijwi ry'imana ni kimwe kumvira ni ikindi yaramubwiye ngo warabimenye ntacyo nagutwaye ariko nkuhaye andi mahirwe ubaze hanyuma ejo uzaze mana ishimwe Mose yaragiye agezeyo igitaramo nanone cy'Uwiteka icyo nkikundira ntabwo imana data wa twese umwana n'umwuka wera ntabwo imana yakora ikosa ryo kugira ibyiguhita abanje kukwibwira yarabanje iramubwira tumva Mose ngo Uwiteka arivuga Uwiteka arivuga ati ndi imana y'imbabazi ndi imana y'ibambi ndi imana igambiriye kubagirira neza itinda kurakara ariko wumve ko igina rakara ariko bigatinda ayo makuru nayo ukwiye kuyamenya kuko arizewe hari abantu bari kwigisha ko Imana itagira akarira rakara yarabivuze biranditse noir sur blanc hari abarimo kwigisha kwidahana ko itazanahana ni ukuri zahana ko nako n'ukundi kuri kwabera ariko ntabwo ari byishyize imbere ayo makuru ni meza cyane Imana ntishyize imbere guhana ishyize imbere guhanura iraduhana iraduhanura itugira inama kuko itanezezwa yabwiye Ezekiyeli ngo sinakwishimira ko umunyabyaha apfa ngo cyokora bamuburiye ntiyihana zapfa bamuburiye ntiyihana zapfa ariko si cyo Imana ntabwo ishaka ko abantu bapfa baguye n'umubyaha cyakora ishaka ko bihana bakamenya ukuri iramwibwira rero nusubira izakwibwira uzasanga ikikubwira ko ari Imana yera nusubirayo itangazo rya mbere ntabwo izahera kukuvuga ngo warabimenye ntabwo izahera kukuvuga ngo ibiki izakubwira iti ndakera ndacyari Imana yera buryo birimo ikubwira iti rero kugira ngo tuganire kugira ngo iyi mishyikirano yongereze kugenda neza nakubwira ko njyewe nkiri uwera none amakuru yawe wowe ubwo nyine nawe uhita wibona par raporo y'ubwo bwere bw'Imana si byo se kabanza ugatunganya niyo ngingo ibanza niyo ngingo ibanza ubundi yaramubwiye ati ndi Imana ishobora byose itinda kurakara buriya mba naragukubise igihe umenera ibintu ariko kuko ntinda kurakara narakwihoreye ngira nibambi yo ntarigira simba nagutumyeho mba nashatse undi utajya ubimena kuko nabo yababona ugira ngo bose barabimenye se ntabwo bose babimenye yashoboraga rero no gushaka undi ariko kubwo imbabazi zayo irongera iha amahirwe ya kabiri Mose iramubwira ngo uzamuke umusozi uze wayabaje nta kiri buze kuba kiriho tujya turimba ngo ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kunshungura nawe yarazamukanye amabuye nyine bubuye ariko ngo agere y'Uwiteka aramwibwira murongo wa 28 watubwiye ngo nuko Uwiteka arongera yandikaho haleluya hari abantu bumva bazajyayo mu iyi minsi musajyayo azongera yandikeho haleluya Yesu ashimwe cyane nakunze itangazo Yesu Kristo yatanze arinyujije mu bamarayika amaze kuzuka aho twasomye muri Mariko hatubwiye ngo abamarayika babwira abo bantu bari bazindukiye kumva barababwira n'abigishwa barababwira bati yadutumye ngo tubwire mutubwirira abigishwa be ko ababanziriza mu Galilaya ngo niho bazamusanga ngo ariko mubwire na Petero kuki Petero se habaye iyo insistance ku izina rya Petero
nuko Petero hagataho mu gihe kimibabaro ya Yesu Petero yarabimenye yaramwihakanye kugira ngo siritangazo yo Yesu atamuvuga amazina ryari kumworohera kuryitabira yari yarabimenye ha handi yari yicaye arimo hakana ngo mubwire na Petero ko mubontumyeho na wazaza haleluya nawe mumubwire atumva navuze ngo abantu tuzahurira Galilaya ngo agire isore zo kuvuga ngo nge naramwihakanye mubo yatumyeho buri yasindimo nawe yahawe andi mahirwe cyane ko hari n'ikimana hari cyo Yesu yari yaramuvuzeho icyo yakuvuzeho kiracyariho ariko kuko hari ibyamenetse urabanza ujye Galilaya nyine muhure haleluya urabanza ugende muhure urabanza umvire itangazo uryumvire ugende muhure bahuyuza ikiganiro cyabaye yaramubaje ariko amakuru yawe Simon uracyankunda buri cyo kiganiro cya kabiri yaramubaje ati wabukinkunda Simon Petero no kuri Simon Petero avuga ati mwana rwose ndagukunda Petero numwe mu abantu b'Imana bose ndabakunda bo muri bibiliya Petero yari yarabanje kujya yihagararaho munsi umwe Yesu arababwira ati ariko Simoni Satani yabasabye kugira ngo abagosore ariko wowe nanakwingingiye kugira ngo ukomere kwizera kwawe kudacogora komeze n'abandi ah Simoni Petero ati ariko uyu mugabo agomba kuba atajya nyemera yaramubwiye atumva ataba ngabashobora kuzagwa abanga bure bati bwa Yakobo bande ntiyabavuza amazina ariko byo usoma bibiliya yaramubwiye ati mwami ugomba kuba ujye unyibesha naha aba bose bagwa jewe sinzagwa nubwo bakuvaho nge sinzakuvaho ahubwo no mu rupfu tuzajyana kandi magambo yaramubwiye ati mubagabo wahamagaye ujyumbara mubagabo wahamagaye ujyumbara ariko yari yanagerageje byibuke buryo baje kumufata kameme yarakukuje ntabwo twiyahitanyera ayo makuru murayafite yaraguhitanye ariko urugamba ntirwari urw'inkota hari igihe urwana urutarirwo hari igihe urwana urutarirwo kikanga baringa ukarwana urutarirwo hanyuma rero Yesu gutwa gusubizaho Petero aravuga tubanza nibeshye ku ntambara koko ngo atangira kugenda kinyuma nyuma Yesu agahinga ukunda akarenga undahingu arenguka ngo biza kugira ubwo ajya kubuta n'umuriro w'abandi hanyuma nabwo atari ku uyu mugabo nawe yari uwo muri babandi Petero ati ashwi ko ni imvugo se tumva rega baramenya barakumenya nubwo wakwiyoberanya barakumenya fata uyu muntu ariko arasa n'uwigeze kuba mu barokore ntabwo wigeze ubamo uterekada ko tubona usa n'uwigeze kuba mu basenga Petero atareka ibyo bintu muvuga jyewe ayo makuru shwi ariko Yesu wazutse Imana ishimwe cyane mubo yatumyeho yaravuze ngo na Petero uwo mumumbwirire mubazaza na wazaze haleluya nawe nzamubone Galilaya Imana ishimwe ndashaka kubabwira muri iki gitondo ko cyangwa muri aya masaha ko mu mahirwe ya kabiri mu mahirwe ya kangahe Uwiteka Imana tanze nawe uracyarimo reka mbabwire abantu bake bo muri bibiliya hanyuma dusenge Imana murabizi ko amasaha bafite aho ageze babonye amahirwe bahawe n'Imana harabo Yesu Kristo yahaye amahirwe abigishwa ba Emawusi bavugwa muri Luka ibice 24 murongo wa 13 kugera kwa 35 burya nabo mu kuva muri Yerusalemu basubira Emawusi uyu kuri iki kiganiro bamuhaye yaraje agendana nabo batabizi ariko ngo yumva baraganira ibintu Murabaza atari ko mwabagabo mwe muravuga ibiki umwe rero ngo yitwa Kleopa ngo arahaguruka ngo arahagarara abanza aramwitegereza ngo aramubaza ati ndatangaye uba muntu ki
uba muri Yerusalemu cyangwa uri umushyitsi nta makuru ugira mujye mugira makuru mujye mugira iki ubwo muri kuvuga ngo nuko ukora hahandi amakuru ikintu cy'ambere nta makuru baramubwiye batari ko nta makuru ugira Yerusalemu ibintu byaradogereye isi yarashize nawe uradabagiraho ngo baramutekerereza bati twagiraga umuntu w'Imana batumva c'était du jamais vu nta watagiriye yakizaga abantu atabishyuje yagaburiye abashonje yazuye abapfuye mbese ubwo namwe ni mukuru ikiganiro bamuhaye bashaka kumubwira bati usa n'udafite amakuru kabisa ariko ibintu byamubayeho ejo bundi tiyarapfuye bamwisha urupfu rubi tiyari yaranavuze ko azazuka ati nyine ntakunde bati hari n'abagore mu gitondo ati agasozi seka urabashinyagura ati hari n'abagore ngo babyutse bavuze ko yaba yazutse mu gitondo babyita iby'abagore byari bitarabafataho subwo nti warimo kwiko ubwo nti warimo kumena iby'Imana no kuzuka baravuze ati hari abagore cyakora mu gitondo babyutse babivuga nta gaciro twabihaye abagore basanzwe bagira inkuru nta mugabo turabyumvana ngo baramutekerereza atega amatwi yemwe bantu b'Imana muziko Yesu ajya atega amatwi acecetse neza cyane ukajya ukavuga mwami ndarakubuze wita kubandi hari kubuntu ndeba agaceceka mana yacu zino guceceka umwe ngo yigeze avuga ati mwami menye impamvu utansubije menye impamvu nyirinza mpagaze ejuru gaceceka nuko utigeze ukodesha inzu ayo makuru wo yasomyeye ngo ntabwo ubuzima bwa Kigali ubuzi ninde bakubwiye ko Yesu yabaye mu cyaro gusa nubupfubye bubaye marabuse iri travaille de ses mains on l'appelle le fils du charpentier yarakoze yarabazaga icyo atazi niki utekereza ko amakuru umuha atazi nayahe Yohana yaranditse aravuga ngo ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu kuko abizi byose none wowe urashaka kumuha amakuru adafite arayafite yizewe kandi haleluya nuko bati nyakubahwa uri umushyitsi ubwo nabigishwa baye mawuzi ati none se uwo muntu ubundi byanditswe byavugaga ngo iki atangiye kubagarurira kubaha amahirwe kuko ibyanditswe byari byabavuyemo abahaye andi mahirwe yo kongera kubibutsa ibyanditswe mujye muza mu materano tubyibukiranye ubundi byari byaranditswe gute kuri uwo muntu murimo kumbwira ngo nuko ahera kuri Mose n'abahanuzi ngo abatekerereze ibya Kristo uko yagombaga guca mu mibabaro uko yagombaga kugambanirwa uko yagombaga kubabazwa uko yagombaga ariko akazuka kuko barabimubwiye bati yaravuze ko azazuka ariko nyine ba imya l'histoire des femmes haleluya iyo Yesu arimo aganiriza abantu rero baranezerwa nguko abaganiriza bo babivugaga bababaye ariko we ateruye amagambo ateruye kwivugaho abibwira uzumva Imana ivuze iti bwoko bwanjye ndi Uwiteka n'ibibazo wari wazanye wumva bitangiye kuvaho ngo atangiye kubibwira ngo bumva batangiye kugubwa neza mu mitima baranezerwa barafashwa baragendana arabibwiye ababwiye ubuhanuzi bwavuze ibye ababwiye uko uwo muntu ashobora kuba ari we wanasohoje ibyo ngibyo ubwo nyine yarimo batekerereza ngo bageze imbere ati rero ati njyewe nyine ati nashaka guca ahangaha ati muramuke batora kare tigumana natwe haleluya se wagumanye natwe kurimo kuvuga ibintu byiza munsi umwe Petero aramubwiye atumva nubwo bagenda ufite amagambo y'ubugingo twe ntituzakuvaho nabo baramwinginze bati komeza utuganirize twari tugeze hari kungwina ubane natwe ngo binjirana mu nzu ngo amanyagura umutsima
niba yarazamuye ibiganza agiye gushima bakabona inkovu ngo baramumenye ako kanya misiyo yarayirangije iyo umumenye nyine ibisigaye ni mugendane hereza Yesu icyubahiro ariko haleluya nicyo iyo umumenye iyo aya mahirwe yabyaje umusaruro ukamumenya ntabwo ukomeza ugima wose ngo barakimirana basubira Yerusalemu kuvuga bati yewe natwe yatubonekeye ya nkuru burya si y'abagore bagore mwihamashye nimwe mwavuze bwa mbere inkuru yo kuzuka kwe ntabwo ari inkuru y'abagore abagabo barabihamije bati ye babagore bafite ukuri bamubonye buri bati natwe turamubonye ngo bagereyo basanga ariko nabandi bamubonye wagira ngo niwe wenyine wamubonye ngo baje bashaka kubwira ba Yerusalemu ati aratubonekeye amanyaga uyu mutsima tubona za nkovu ngo basanga nabo abandi nabo baravuga ati natwa ahubwo avuya ariko Yesu ni mwiza abo rero bamaze kubyaza umusaruro mahirwe yo kuganira nawe no kubemerera akabita bapfu ariko arimo abavana mu bupfu bwabo abibwira ngo bakimara kumenya ko ari we barahindukira basanga bera Yerusalemu nuvayo kuko twavuze ngo uri bugeyo kuko hari byo wamenye kizatubwira kuvuye uzagaruka mubera haleluya kizatubwira kuvuye uzagaruka mu nzu y'Imana warishingiye kintu cyo gusaba imbabazi ugaruke mu bantu b'Imana byakugendekeye gute genda uhure n'Imana uhure n'abakozi bayo ariko tukubone ngo baragiye basubire Yerusalemu Toma muri icyo gihe muri iyo minsi ngo Yesu abonekera 11 ariko ngo Toma ntiyarahari tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 20:24 kugera kuri 29 ngo aze baramubwira bati umwami avuya Toma ati barababeshye ibyo ni ukubimena utagiye kubwira abantu b'Imana ko babeshya bari muri ico cyumba kugira ngo babeshye ati turamubonye avuya Toma ati mva rero mbabwire mwabagabo je l'ai vu mourir ola enterré keretse mwiboneye panakoze intoki ubwo buryo umuntu abari mu kubimena mu kandi kanya kuwundi munsi Yesu ngo araza ngo na Toma ahari jambo rya mbere aravuga ati Toma ngwino ngaho koze urutoki rwawe mu kiganza no mu rubavu Toma bivuga Yesu yarahari yinjira se bamuhaye report na bya bindi uvuga wivugisha mu ntege nke yarakumvise ariko araguha amahirwe yo kuvuga ngo ngwino basi una verify Toma ngo akubita amavi hasi Yesu ati haguruka gahunda iriho igiye gukomeza nuko hahirwa bazizera batabanje kubona hereza Yesu icyubahiro kuko warizeye Haraba amahirwe yaguyeho batabiteganyaga. Igisambo ku musaraba kigomba kuba cyaragiye kimwumva ariko ntikibyiteho. Gisambo. Ntikibyiteho rwose. Ariko bakibambye. Kigira amahirwe abandi batagize. Tushobora kubabwira ko hari benshi babambwe ku musaraba ariko batabambanwe na Yesu. Burya la crucifixion yari isanzwe iriho cyari igihano abaromani batangaga ariko urya munsi specific babamba Yesu n'abandi babiri umwe rero agira amahirwe Imana iratangaje amenya ko ari Yesu babambye wa wundi yashobora kwera nibaga mu biterane Yesu ahari arimo yigisha telefone muzikomereho nabyo biba bihari none se ibyo ni ikibazo ntacyo bitwaye ijambo ntiribora kigumira muri ibyo ariko bakibambye kimenya ko rero kiti mu kanya uzanyiyibukire nugera mu bwami bwawe mwami undi ngo we yaramututse Luka 23:39 mwaza kuhasoma umusirikare w'i Roma wari mu kazi ko guhagarikira igikorwa cyo kubamba Yesu niwe bari bahaye iyo misiyo yari umuyobozi w'abandi we uwo munsi akazi ke karako kujya gushyirisha mu bikorwa
kuvana Yesu muri Yerusalemu bakajya kumubamba igorogota ariko ngo abonye urupfa pfuye. Haleluya. Yamugabo nawe ndamukunda cyane, nawe mu byukuri na mahirwe yamuguye bashoboraga kuba bamupanze n'uburinzi ahandi, ushobora no kubona uraho uri mu kazi nacyo bintwaye gakore neza kandi ubu nanjye bampamagaye nagenda, ariko naye makuru tuyasangire niburu yatahane ngo arebye uko apfuye. Niko Mariko yanditse 15:39 avuga ati ni ukuri uyu muntu yari umwana w'Imana. Haleluya. Ibyo yabivuze kuko uwo munsi yari yakoze uwo munsi yari yakoze ariko akora muri rya mibabaro ngo arabireba ati ni ukuri uyu muntu, kandi ugiye ngo urya musirikare yapfuye kubivuga. Ntabwo abasirikare bapfa kuvuga, uribwira ko kuva i Roma kugera i Yerusalemu yari yarabonye impfu nkeya. Niko utekereza zabaganire nabo iyo habaye imirwano uburyo babona byinshi bakavuga biki? Nta n'impamvu. Nsoza ndashaka kubereka umuntu wabonye amahirwe akayapfusha ubusa kugira ngo udakora nkawe. Yesu ntavuze ati na Petero mumubwira azaze, yagiyeyo aramaze turacyankunda urati ndagukunda uragira intama zanjye, uracyankunda Simoni Petero uragira intama za uracyankunda Simoni ngo arababara atariko Yesu uragira intama zanjye. Imana ishimwe. Iyo somye mu gitabo cy'itangiriro bice 4:13 harantangaza, bagira ngo udakora nkawe tugiye gusenga Imana. Tangiriro ibice 4:13 haravuga ngo Kayini abwira Uwiteka ati igihano mpanye kiruta icyo nakwihanganira. 15 Uwiteka abwira Kayini ati nicyo gituma uwica Kayini azabihorerwa 7, kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatagira umubona akamwica. 16 nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka atura mu gihugu cy'Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni, kandi Kayini atwika umugore w'indabyara Henoki yubaka umudugudu awitirira umwana we Henoki. Nshaka kubabwira ijambo rikomeye hano, nararisomye numva rirankomereye, numva naribwira abantu b'Imana. Muzi ko Kayini ishyari ryamwugarije Uwiteka akaza kumuvugisha. Isomye 4:4 niko havuga Uwiteka aramubwira ati Kayini ubabajwe n'iki? Shimye amaturo yabera ibirakubabaza, wowe nukora ibyiza ntuzemerwa. Ubwo yose amahirwe Imana yari imimuha, imuha n'amakuru yize bita ibyaha byakwatatse. Be careful, watewe nunesha nta kibazo. Kayini yaratsinzwe ngo buke yoshya murumuna we ajyana ahantu ngo aramwica. Uwiteka arabanza arabyihorera, bukeye Uwiteka aragaruka nkuko nawe ahora kugaruka atari ko wakwihana. Ijwi ry'Imana ntagiye ritakubwira wakwihana, haramwe atari ko Kayini uraho Kayini turaho nta gakuru kabiri kugira ngo Uwiteka nuko ataraza habera ari nta makuru yabiri. Kayini atari ko tatangaye cye ntabwo ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Ayo mahirwe yarayapfushije ubusa. Uwiteka aramuhana, amuhanye Kayini yari agifite nanone kuvuga nkuko nawe ugifite kuvuga, ariko avuga ibidakwiye aho kugira ngo abwire Imana ati wambabariye narabikoze mbabarira. Kayini agabanyisha igihano aravuga ati Uwiteka umpanye igihano kiremereye. Umva nawe, aho kwihana aragabanyisha igihano. Wakwihanye aho kuvuga ngo Mana ngo cyakora ngo ntuzantwike ariko uzampanisha ikindi, uragabanyisha igihano kubera iki? Wakwihanye. Kayini aho kwihana yagabanyishije igihano. Muze gusoma rwose ngo uravuga ngo umpanye igihano kigoye, Uwiteka ati kiragoye
noneho ndadohoye udohora ubwo ntiyanababarira koko ariko amatwa ari mu rupfu ngo ntiyumve ihone udohora ntiyanababarira ntiyavugiye Mose ngo ndi Imana yibambe n'imbabazi igirira abantu imbabazi kandi nkatinda kurakara Kayini bibiri yavuze ngo nuko ava imbere y'Uwiteka ndashaka kubabwira ko hari abantu bavuye imbere y'Uwiteka bananiranywe nawe ngo aragenda yubaka n'imidugudu ayitirira abana kuba business zigenda ntibizaba kanje hari abo zigenda ariko baravuye imbere y'Uwiteka bananiranywe ese dommage ariko uyu munsi wakwisuzuma nange nkisuzuma uyu munsi nakwemerera itangazo rivuze ngo warabimenye ariko witegure ejo uzongera uzamuke unsange nzongera nandikeho wakumvira irijwi uyu munsi si marayika uvugana nawe uyu munsi ni umwuka w'Imana uvugana nawe ngo ba marayika baravuga ngo mubwire abigishwa ko bazamusangayo ngo ariko mubwire na Petero ubwire na Petero na wazaze ye guheranwa n'ipfunwe ye kwicira uhiteka ye kuvuga ngo nge naramwihakanye buriya ntabwo nge bya ibyange nawe byarangire no mumubwire na wazaze ndashaka kukubwira ngo nawe ngwino tugiye gusenga Yesu atugirire neza byaramenetse birashoboka ariko kandi itangazo uyu munsi riravuze ngo wibariza amabuye asa na ya mbere witegure uzuko witegura niba utabizi uragisha inama abakozi b'Imana hanyuma uzongere wegera Imana iravuze ngo nukuri nzongera nandikeho nzongera nandikeho katwubika imitwe yacu dusenga Imana reka dusenga Imana muri ibi byiciro ndashaka gusengera abantu bumva pe aho kugabanyisha ibihano warumaze iminsi nawe ubwawe umutima nama burya umutima w'umuntu uratangaje wicira urubanza uvuga uti Imana ntabwo wanyemera nararengereye oya tangazo ry'uyu munsi riravuze ngo wigabanyisha ibihano ihane hari umuntu ushaka kwihana ngo azamure